umutumirwa w'umunsi mu kiganiro Mombezi n'umwanya twinjiyemo. Uyu munsi tugiye kwakira umwanditsi w'igitabo. Yanditse igitabo cyatangiye gusohoka, kiri mu ndimi eshatu: Ikinyarwanda, Igifaransa n'icyongereza. Buri rurimi hari version y'icyo gitabo. Yitwa Jean d'Amour Nsanzabaganwa. Yanditse igitabo yise Ntiryari iherezo, amasomo twigiye mu bihe bigoye twaciyemo. Jean d'Amour, nguhaye ikaze mu kiganiro Mombezi. Urakoze cyane Eba. Yego, by'umwihariko usibye no kuba umwanditsi w'iki gitabo na mugenzi wacu dukorana hano muri RBA mu ishami rya tekiniki. Yego, murakoze. Yego. Wanditse igitabo. Yego. Ni igitabo Ntiryari iherezo, amasomo twigiye mu bihe bigoye. Niki cyatumye wandika iki gitabo? Urakoze. Mfite impamvu zigera nko kuri ebyiri. Gusa reka mbanze nanjye nshimire abantu badukurikiye kugira ngo tubane kandi tunezererwe kuba turi kumwe nabo. Impamvu ya mbere ni ibyo nitegereza mu buzima bwacu bwa buri munsi, cyane cyane ibibazo igihugu gihanganye nabyo bijyanye uburere, umuryango, ingengabitekerezo ya jenoside. Ubona ko igihugu kiri mu rugamba rutoroshye. Niyo mpamvu rero nanditse iki gitabo. Icya kabiri, nifuje gusangiza abantu experience yanjye kugira ngo ibyo nigiye muri ubu buzima babikunze tube twasangira iyo experience, kuko hari aho bishobora gutuma bava naho bajya. Ubwo niba ushaka gusangiza abantu ubwo bunararibonye bw'ubuzima nka kimwe mu bikubiye muri iki gitabo, ndasubira inyuma wenda ku bari bazakibona niyo bageze kuri page ya 8 babona uwo uriwe, aho utangira bivuga ndi Nsanzabaganwa Jean d'Amour wakabanda nagukomeza. Ubundi uri muntu ki? Uyu wanditse iki gitabo ushaka gusangiza abantu ubwo buzima yanyuzemo, ni muntu ki mu by'ukuri? Nsanzabaganwa Jean d'Amour ni umunyarwanda wavukiye mu Rwanda, atuye mu Rwanda, akaba ari umugabo wubatse, afite umugore n'abana 3. Ikindi nkaba ndi umutekinisiye nk'uko wari umaze kubivuga. Mu buzima busanzwe nkora ibintu bijyanye no gutunganya amashusho ya televiziyo. Urebye n'ibyo nize tekinike guturuka kuva nkirangiza primaire kugera mu mashuri makuru niga tekinike gusa. Ngo wavukiye hehe, wakuriye he? Mu rugo cyangwa se navukiye mu karere ka Kicukiro, ubwo uyu munsi umurenge wa Niboyi n'akagari ka Gatare, umudugudu wa Kamahoro. Iki gitabo rero turaza kugenda twinjira mu bigiye bikubiyemo by'ingenzi, ariko ugira utekereza kucyandika hari ryari? Kuko hari kwarabaye none nimbarutse uvuga ngo iki nicyo gihe ngomba kucyandika. Hanyuma tuze no kugera noneho ku nyito nyirizina uko waje kuyitekereza. Yego. Iki gitabo nkimaranye iminsi, nagitekereje hashize igihe kinini, ariko imbarutso cyangwa se intekerezo yacyo yaturutse ku kuba hari abantu twajyaga tuganira mu buzima busanzwe, ariko se ko ufite experience nziza kandi ukaba uganira n'abantu bake, ubu ntabwo wazandika igitabo byibura kigasangizwa abantu benshi nabo mutazashobora kuganira, bakaba bashobora kumenya kugira iyi experience, kandi bakaba ushobora no kubafasha. Urumva harimo experience nyine zitandukanye z'ubuzima, kandi hari abantu benshi barwana nabwo. Nkomeza kujya mbitekerezaho, gusa nyine nakubwiye ko ndi umufundi, ndi umutekinisiye, ntabwo byoroshye ku mutekinisiye gutekereza kwandika. Rimwe na rimwe unatekereza ngo buse abantu bakeneye kumenya ubuzima bwanjye.
none se ubu ninjye ufite experience ihambaye kurusha iy'abandi, ariko nyine uko umuntu agenda aganira n'abantu yumva koko baryohewe no kuba bakumva ayo mateka. Noneho hari umunsi umwe nigeze gukorana ikiganiro na mugenzi wacu Gerard Mbabazi, noneho ndeba feedback n'abantu bampamagara, ndavuga ntibishoboka ko bibaye byiza na kwandika, kuko rimwe na rimwe hari ubwo abantu benshi batangiye gushaka kumpamagara ngo banganirize, numva iyo traje ntabwo nzayivamo. ndavuga nti rimwe na rimwe hari n'ubwo abantu bashobora kunyandikira ibyo ntatekereje, kuko hari ikinyamakuru kimwe nigeze kubona cyasohoye topic ku cyo nari naganiriye na Gerard, nsanga harimo udukosa mu byo banditse, ndavuga nti no, uwakwiyandikira ibyanjye. iyo uganira na Gerard ikiganiro agira cyitwa inkuru yanjye, Yego, nawe harimo inkuru yawe. yego, muri iki gitabo ntiryari iherezo. ashobora kumva ko ushobora kuba mu nkuru yawe harimo ahantu wageze ukabona wenda byashobora ko ari iherezo ry'ubuzima, ariko ntiribe iherezo. yego. Kandi iyo ugiye kureba imitwe itandukanye iri muri iki gitabo, nk'umutwe wa mbere bavuga ngo inzira z'amavuko n'amabyiruka, urumva, ukagera ku wundi mutwe wa kabiri uvuga ngo iminsi y'umwijima, Yego, bivuze ko ushobora kuba warabaye mu gihe cy'umwijima. yego, hanyuma umutwe wa gatatu uravuga ngo inzira y'inzitane nyuma ya jenoside. yego, Akaza umutwe wa kane andi masomo nigishijwe n'imibereho yanjye. yego, Umutwe wa gatanu ukavuga ngo inkingi z'icyerekezo kizima. yego, ndagira ngo urumva ni ibice bimwe bigize ubuzima bwawe. Ntabwo turi binjiremo byose ngo tubirambure, kuko abazasoma igitabo bazabibonamo, ariko ni nk'ibihe bintu by'ingenzi byaranze ubuzima bwawe, byamanutse ubuzima bwawe, wanagarutsemo hano muri iki gitabo, twavuga ko ariyo nkuru yawe y'ubuzima. yego. Urakoze. Ngira ngo tukina ikibazo warumbajije mu kanya, hari harimo no kumenya inkomoko y'iri zina. Yego. Ntiryari iherezo. Ubuzima bwanjye bwite hari ibihe bwanyuragamo, n'igihugu cyacu, kubwo ni ibintu bibiri. N'igihugu cyacu hari ubuzima cyanyuzemo, aho abantu batekereza ko birangiye, cyangwa se aho isi ibona igihugu cyacu nk'ikitakiriho. ngira ngo bamwe bakunda kubyita failed state. Ariko uwabitekerezaga atyo aramutse abonye aho igihugu kigeze uyu munsi, ahita abona ko ritari ryo herezo. Nanjye rero nkomeje kureba ku buzima bwanjye, nkomeje kureba aho nanyuze, inzira nanyuzemo zose, ndavuga ngo burya ntago ryari iherezo. Ahubwo nk'uko hano kuri cover page hari abo bivuga, navuze ngo igitabo kidufasha kumenya amasomo twakura mu mateka y'ubuzima bugoye twabayemo, ngo aho kudusenya aduhindukira umusingi w'ahazaza. Nibyo, navutse nk'abandi bana ku mezi 9, ariko sinisanga mu muryango ugizwe na papa na mama. Ibyo ubwabyo ni challenge. Gusa ku mwana hari ubwo ubuzima kuriyemo, iyo bamuha ibyangombwa bikenewe, hari ubwo adatekereza ko ari ikibazo. Ubwo buzima mbubamo nta kibazo, nari nitaweho, ababyeyi barankundaga, nubwo papa tutabanaga ariko nari muzi na famiye ye nyizi. Ariko bigeze mu gihe cya jenoside, ubuzima busa n'ubuhinduka. Ubuzima busa n'ubuhinduka nyine bukurikije amateka yaranze ibihe bya jenoside. Impamvu mbigarukaho nanone ni uko bwadushyize ahantu habi, kandi habi cyane, noneho bikaba turi no mu kigero cyiza cy'abana babyiruka, bakeneye kwitabwaho, bakeneye kurerwa, bakeneye kwiga, bakeneye ubwo buzima bwiza bwose. Ubwo rero nyuma ya jenoside ubuzima murabizi ko bwakakaye. Ngira ngo mu gitabo nagiye mbigarukaho, inzira y'ubuzima irimo kunanirwa kwiga neza ku gihe, kubaho. Nari mukuru mu muryango nakuriyemo, ubuzima hafi ya bwose bw'umuryango, kuko nari mukuru, bugasa n'ubunsikamira, bituma hari amahirwe menshi mbura mu buzima. Ariko nyuma y'igihe, kuko leta y'u Rwanda yagendaga itanga amahirwe atandukanye, abantu
bakongera kugarura icyizere cyo kubaho, ushoboye kwiga icyo ashoboye kwiga akakiga batavuze ngo uri uwo kwa kanaka cyangwa uturuka ibunaka. Bituma noneho icyizere kizamuka, tugira imibereho, tugira ubuzima. Niyo mpamvu natekereje nkurikije iyo parikuru, hari abantu benshi bayiciyemo bagiye bangirika n'ibiyobyabwenge, bagiye bagwa mu manga mbi ku buryo kuyivamo bigoye cyangwa se bakayipfiramo, aho kuba njye narabashije kuva aho ngaho nkaba ngeze aho ngera. Nibwira ko byaba isomo ku bandi bagihuzagurika barwana n'ubuzima. Ni nayo mpamvu iki gitabo urebye ahanini nandikiye, ushobora kwibaza ngo nandikiye bande. Ahanini nandikiye urubyiruko, nandikiye imiryango ikiri mito, kandi nandikiye abasore batekereza gushinga ingo. Ikindi, ababyeyi bagifite abana bato ngo babiteho bate, kugira ngo kuko mu buzima bwacu turavuka tugasanga turiho, nta ruhare tugira mu kubaho kwacu, nta n'amahitamo y'aho tuzavukira n'uko tuzavuka tugira, ariko ahazaza hacu ho hari mu biganza byacu, dushobora kuhahitamo hamwe n'Imana, bikaba byagenda neza. Ngaruke inyuma mu nzira zo kuvuka n'amabyiruka. Iyo ugiye kuri paje ya 28, reka mpere ku ya 23, uvuga imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho. Yego. Aha washatse kugaruka kuki? Ndagenda afatamo ahantu hamwe h'ingenzi. Iyo mbuto uvuga uyu munsi ni iyihe yeze kuri icyo gisoromwe kuri icyo giti cy'umuruho? Yego. Abanyarwanda nibo bavuze ngo amakoma ava ahakomeye. Ikindi kandi Imana kenshi hari ubwo icyo nari ngendereye ni iki, nuko umuntu ashobora kwisanga mu buzima bugoye bumuruhije, akaba yashaka gucika intege. Ariko natanze urugero hano, iyo barimo gutunganya izahabu bayicisha mu muriro kugira ngo izavemo ari izahabu nziza. Ikindi, ku bantu, njye nabaye no ku mashansinge, nakoze ikiyede, nakoze igifundi, urumva hari ibyo nitegerezaga bikambera isomo. Ku ishansiye ntago bapfa kubaka amabuye uko babonye, ahubwo barayaconga kugira ngo bayubake akwirwe neza aho ashaka kubakwa, kandi kuyaconga ni ukuyakubita. Ahari nuko yo atashobora kubabara ngo atubwire ko yababaye, ariko icyo nashaka kuvuga ni iki: hari igihe wisanga mu buzima busa n'ubugoye, ariko ari ishuri urimo gucamo kugira ngo rizakubashishe kwihanganira ibikomeye imbere hazaza, cyangwa se rikagufasha gutekereza no gukora cyane kugira ngo uzagire aho ugera. Kuko iyo umuntu abayeho ari tetu, hari n'ubwo asanga ibintu bimeze neza akibwira ko ibintu bihora bimeze neza. Kuko hano mu gitabo hari aho natanze ingero zaho usanga abana benshi bavukiye mu miryango myiza, iyo bagize ingorane ababyeyi ntibabigisha uko bakorera amafaranga, bibwira ko amafaranga ari ayo kuribwa. Ariko iyo wabayeho ubuzima bukakaye, ukagira aho uva n'aho ugera, ibyo wanyuzemo ubiha agaciro, kandi intambwe utera yose iba ari intambwe igana ku ntsinzi. Urakomeza kuri paji ya 28, naho ngo hari intwari ziturimo zitibukwa. Yego. Ni izihe wavugaga, kandi kubera iki? Izi ntwari nagarutse hano ni ababyeyi b'abagore. Kubera ko njye nagize nabanye na mama igihe kinini na nyogokuru, ariko byatumye nitegereza abana barezwe n'abagore. Akenshi usanga aba babyeyi rimwe na rimwe babasuzugura, ukaba wabona umwana bavuga ngo ni umwana w'umugore. Ariko icyo nashatse kuvuga kuri izi ntwari ni uko hari igihe ababyeyi b'abagore iyo bagize ingorane mu rushako, ni ukuvuga ngo hari impamvu zishobora kubitera. Hari aho nakeburaga abantu, ariko hari n'aho navugaga ku buzima bwabo. Aho nabakeburaga ni igihe abantu bakoze bisanze mu mitego, cyangwa se babyaye abana batateganyije.
iyi ni challenge kandi ni ikibazo gikomeje guhototera umuryango nyarwanda, aho usanga abantu benshi babyara abana batateganyije. ngira ngo rero ahangaha nagira ngo nkore ku bwonko bw'aba bantu batekereze. Ariko intwari navugaga ni babandi batengushywe n'urushako, bashakanye n'abantu barabadesova, barabatenguha babivamo, cyangwa se babandi bapfushije abagabo bahinduka abapfakazi. Abo bantu bagakora cyane mu mwanya wa babiri, agakora ari umugabo kandi agakora ari umugore, akazamura imibereho y'ababana, ntibagire icyo baganya, bagashobora kuzamuka mu kinyabupfura, bagashobora kuzamuka mu ndangagaciro, ugasanga ni abana b'icyitegererezo kandi bariswe ko barezwe n'umwe mu babyeyi. Aba rero n'abise intwari kubera ko hari abantu bafite inshingano zo kwita ku bana ariko batazicataho, ugasanga abana batewe ipfunwe n'imiryango bavukamo. Niba abana dusanga baragiye mu mihanda, niba abana dusanga barataye ingo, abana dusanga mu biyobyabwenge, iwabo bahari kubera ko batigeze babaha uburere, kubera ko batigeze babitaho. Hari icyo nise ngo hari akajagari gaterwa abana bakiri bato, ugasanga umwana yisanze ku isi. Abari bashinzwe kumureberera cyangwa abari bashinzwe kumwitaho bo baragiye bibera mu isiganwa ry'ubutunzi, mu isiganwa ry'amafaranga, gushaka ubutunzi, birengagiza abo babyaye. Kandi ubutunzi bwiza ni icyo ufite si icyo uzabona. Abo ufite niba ukwiriye kwitaho kuruta gushaka ibizabitaho ariko butabitayeho, kuko igihe gishobora kugera babandi wibwira ko witayeho kuko uburere bwabacitse, ibyo warunze byose bigashya mu gihe gitoya, cyangwa se ugasiga nta naho basize, wibwira ko hari icyo basigiye ariko byose bakabyaya kuko batazi uko babikorera, cyangwa se badafite n'ikinyabupfura cyo kubyitaho. Ibyo bice tugarutseho biri mu mutwe wa mbere w'igitabo. Ntabwo twabinyuramo byose ko abantu baza kutubwira uko abantu bashaka kukibona ngo bagisome, babibona ni nko kuganiraho tubasogongeza. Ariko tujye ku mutwe wa kabiri, niwo nigeze gukomozaho wise iminsi y'umwijima. Iyo minsi y'umwijima niyo wanyuzemo. Itangira ryari mu buzima bwawe, hanyuma umucyo wongeye kurasa ryari? Barakoze. Iminsi y'umwijima ni iminsi yaje mu gihe kibi kuri njye, kuko ni cya gihe umwana akeneye kwitabwaho. Iminsi n'isi y'umwijima ni igihe igihugu cyari mu kaga cyangwa se mu ngorane zo kuba mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Ni ukuvuga ngo ubwo ukurikije igihe nari ndimo, kuko nge jenoside yabaye niga mu mwaka wa 6, mfite imyaka 12. Ubwo mbere yaho, imyaka 3 mbere yaho, urumva umwana abatangiye gusobanukirwa no guhumuka, kandi hari ibintu bimwe na bimwe atangira kubona bikagira amakuru bimuha. Kuko muri iki gitabo navuze ko iki kigero ni ikigero umwana aba akeneye amakuru meza amufasha, kuko ni igihe kimurema. Niho handi n'abanyarwanda bavuze ngo igiti kigororwa kikiri gito. Iyo kigoramiye mu bwana baravuga ngo nushaka ukireka, biragoye ko kigororoka. Iyi minsi rero yo kugororoka, twebwe twari mu kaga, twari mu ngorane, twari mu bihe by'amacakubiri, twari mu gihe biganisha kuri jenoside yakorewe abatutsi, cyangwa se ku gushyirwa mu bikorwa kwa jenoside yateguwe uhereye kera kose. Ngira ngo rero ahangaha nk'abana twabonaga ibibi byinshi biteye ubwoba byabaga mu gihugu cyacu. Za mitingi, urugomo, abantu bakora ibikorwa by'urukozasoni, ntihagire ubitaho, ntihagire ubareba, ntihagire nta ubahana, nyine abantu bose bikorera ibyo bishakiye. Mu ishuri hari ivangura, abahutu nimuhaguruke, abatutsi nimuhaguruke. Abana dutangira kwishishanya, ukabona ko uyu yahagurutse we ntiwahagurutse, ntacyo muhuriyeho, mwari inshuti, mwagendanaga. Ugasanga abarimu bamwe na bamwe bafite ubwoba, mbese ukabona hari igisa n'ubwoba mu bantu. Bamwe bari proud yabo bari bo, ariko abandi bafite ubwoba, bafite ihungabana, biragaragara ko nta cyizere cyo kubaho bafite. Nicyo gihe n'isi cy'umwijima. Nk'iki gihe twari turimo cyagombaga kuba ari igihe cyiza kuri twe cyo kwiga no kuremwa, ariko kitubera kibi. Umucyo waje kuboneka. Yego.
urumva ibyo bihe twabiciyemo. Njye nagize n'umwihariko wo kubicamo mu buryo busa nk'ubukomeje, kuko ari mu gihe cya jenoside, igihe abatutsi bahigwaga, nagize umugisha umuryango navukiyemo umpungishiriza ahantu kure y'aho batanzi. Ariko igihe RPF yatangiraga kuyobohora igihugu, njye nisanze ntashobora kubizera, kuko ntabwo nizeraga umuntu wese uwo ari we wese ufite intwaro. Baranamfata, turajyana, badushyira ahantu, ariko kuko ntizeraga na rimwe umuntu ufite intwaro, cyane cyane nta muntu wa hafi yanjye nzi, ndabacika ndatorongera. Noneho nisanga hagati y'urugamba rwa FPR rwanya abicanyi, ariko nisanga hagati yabo bombi, ntawe nsanga, ntawe. Ni ukuvuga ngo mu gihe abandi bari mu buhungiro, ngewe nabaye hagati y'ibice bibiri bihanganye, urugamba rwo kubohora igihugu, ndimo hagati aho ngaho, nta muntu nzi, nirukira aha ngaruka aha, nirukira aha ngaruka aha. Gusa ndashimira Imana ko yandindiye muri ibyo bice, muri ibyo bihe bigakira. Igihe cy'umucyo rero ni igihe igihugu cyari kimaze kubohorwa, umutekano ugarutse, abantu bongeye gusubirana ubuzima, batangiye kugira icyizere, aho noneho umuntu ashobora kujya kwiga ntawe umubwira ngo haguruka, ntawe umubwira ngo icara, ntawe umubwira ngo ntabwo uza kwiga, ntawe umubwira ngo uri uwo kwa kanaka. Mbese ari igihugu kirimo amahoro n'umutekano, aho noneho ushobora kwiga ukiga ibyo ushaka, wagira umugisha watsinda ukabibonamo n'amahirwe yo kubikoramo, batibajije ngo uri uwo kwa naka, uturuka mu kahe gace. Ngira ngo mu bihe byacu cyangwa se mu bihe byo hambere cyari ikibazo, n'iyi modoka yageraga mu mujyi wa Kigali, warebaga plaque gusa ugahita umenya iyi modoka iturutse aha, iyi modoka iturutse aha, ukaba hari serivisi udashobora kubona bitewe n'aho uturutse. Ariko noneho umucyo waratamurutse, ubwo twabonaga umutekano, amahoro, aho abantu noneho bakora ibyo bashaka mu gihugu cyabo, nta ubabangamiye. dusigaranye iminota mike turayikoresha ukwiri. Ndashaka gusimbuka gato, njye noneho ku mutwe wise wa kane wise andi masomo nigishijwe n'imibereho yanjye. Ni nka yahe masomo ushobora no, kuko wavuze ko wanandikiye cyane cyane abarimo ababyiruka, na yahe masomo wigishijwe n'imibereho yawe, amwe muri yo make ushobora gusangiza n'abatwumva ku buryo nabo ashobora kubabera akabando n'abandi babyiruka? Kimwe, nasanze igihe ari umwarimu mwiza, ibyananiye byose kugira icyo mbikoraho ndabireka nkabiha igihe. Bishatse kuvuga iki? Hari ubwo umuntu ahura n'ibimugora, namugiriye inama ngo ibyo bintu nabiha igihe. Ikindi ni uko nasanze umugisha w'umuntu utava mu bwinshi bw'ibyo atunze, ahubwo bituruka mu muhati ashyira mu byo akora. Hari abantu bicara aho ngaho ngo urabona ngo turakennye, ngo twavutse mu buzima bugoye, ariko umugisha w'umuntu ntabwo uturuka mu bintu afite, ahubwo uturuka mu mbaraga ashyira mu byo akora, kandi akabikora yumva afite intego. Ngira ngo urebye amasomo yaba menshi, naciye mu buzima busa n'ubukakaye burimo, nabaye umusuderi, nabaye umuyede, nariyishyuriye ishuri niga, ni ukuvuga ngo ishuri segonderi. Najyaga mu biruhuko muri vakanse, nkashaka amafaranga yo kuzishyura igihembwe gikurikiyeho. Ibyo byose ni umuhati nashyize muri iki gitabo, nshaka kubwira urubyiruko ngo nyamuneka ntimurambike amaboko hasi. Noneho wenda ikindi kintu gikomeye cy'amasomo nigishijwe n'ubwo buzima, ni uko atari ubupfura gushira impumpu ukibagirwa icyakwirukankanaga. Ubwo mbere mbivugiye kuki? Igihugu cyo kimara kubohorwa, naganiriye n'abantu benshi batandukanye bari bakuru, bakoranaga imbaraga nyinshi kugira ngo igihugu kive aho kiri. Perezida wa Repubulika yahise ngo munsi ya zero, kugira ngo kigere aho kigera. Aba bantu ngo ntabwo bageraga umushahara, bashobora guhembwa ibiryo cyangwa ntibanahembwe, ariko bafite umuhati wo gushaka gutuma igihugu kijya mbere. None nge ntangazwa uyu munsi no kubona abantu babaha inshingano, barangiza bakazikinamo, barangiza
bakibagirwa aho igihugu cyavuye bakagitesha agaciro cyangwa se bagashaka ko cyongera gusubira inyuma, abantu bakareba ku nyungu zabo bwite kuruta kureba iz'igihugu muri rusange. Nk'uko gahunda ya leta ivuga ngo umuturage ku isonga, basanga abantu bibereye mu nshingano barareba inyungu zabo gusa aho kureba inyungu z'abaturage. Aha rero hari naho navuze ngo byaba bibabaje kuba ufite umwarimu warangiza ukanga gukurikira umwarimu. Aho navugaga iki, twabaye mu mateka biratandukanye, twabonye igihe kibi tubona n'igihe cyiza, bishatse kuvuga ngo twarize. Kubera icyo abantu badakurikira mwarimu mwiza bagashaka gukomeza? Byaba ari ishyano rero kuba ufite umwarimu mwiza warangiza ukanga gukurikiza amasomo yaguhaye. Usoreza ku mutwe wa 5 wise inkingi z'icyerekezo kizima. Yego. Izo nkingi z'icyerekezo kizima ni izihe mu by'ukuri ugarukaho? Cya mbere ni iki cyatumye abanyarwanda tugira aho tuva tukagira aho tujya? Icya mbere nabonye ni icyerekezo cy'umutekano n'imiyoborere myiza. Icyo ni icya mbere. Uvuga ngo abantu bamajije kubona umutekano, bamajije kubona ko igihugu gishyize imbere inyungu zabo, byatumye noneho bashobora gukora ibintu bazi ko bizaramba. Batangira kuba ba rwiyemezamirimo, batangira gukora imishinga minini bazi neza ko ari imishinga abana babo bazazungura bikaba uruhererekane. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, uruhare rw'iyobokamana mu kwiyubaka. Ntabwo nirengagije yuko iyobokamana, abayobozi b'iyobokamana benshi bagiye bivanga mu migendekere mibi y'ibyabaye mu Rwanda, birimo jenoside n'ingengabitekerezo yayo, cyangwa se abantu biciwe mu Biriziya no mu nsengero na hehe. Ariko iyobokamana rigira uruhare runini mu gutuma umuntu yongera kwiyubaka no kugira icyizere, kubera yuko azi ko nyine ku Mana hari byose. Nawe ryaragufashije kuko unasomye hano ugenda wifashishamo imirongo myinshi ya Bibiliya. Nabaze ngira ngo hari aho nageze ku mirongo igera muri 10 n'ingahe. Nawe imenya ryaragufashije iyobokamana? Yego, ryaramfashije. Kuko ngiye nasanze hari ubwo abantu bajya mu iyobokamana bakarijyamo nabi, bakagendera mu kigare, ntibakuremo icyo bakwiriye gukuramo, ahubwo bagakuramo ibishyigikira ibibi byabo. Ariko abashaka ibyiza mu iyobokamana barabibona, kubera ko ritwigisha ko turi umwe. Ntabwo nibaza yuko umuntu ashobora kugirira nabi umuntu kandi azi ko ari umuvandimwe we, kuko twese dukomoka kuri umwe. Niko iyobokamana rigisha. Ngira ngo iyobokamana ritwigisha gukunda, nibaza aho abandi bakuye urwango. Ngira ngo rero iyobokamana ni kimwe mu bintu bitanga icyizere cy'ahazaza. Wenda uranyihanganira ibindi bice ntitubigarukamo ko abantu bazashaka igitabo, ariko iyo unagisoza uravuga ngo nanditse iki gitabo nifuza gusangiza abasomyi ubuzima nanyuzemo kugira ngo tugendane muri urwo rugendo, dusangire inararibonye nakuyemo, kandi nifuza ko dukuramo amasomo mu byo twaciyemo adufasha kubaka ahazaza heza. Ntusoreza ndavuga ngo iki gitabo barakibona gute kugira ngo ibyo wifuza ko bamenya babashe kubibona? Murakoze. Iki gitabo kugeza ubu ntabwo nari nakabona kopi nyinshi, kubera yuko kwandika ntabwo byoroshye. Kubona nabuze imbaraga z'amafaranga. Icyo nashobora gukora ni produit yageze hanze, ubu ndimo ndashaka ubushobozi kugira ngo kizajye mu malibrary atandukanye. Gusa kugeza aka kanya umuntu ugishaka yampamagara kuri telefone yanjye, nkaba na 0782 661 7 7 ngira na platform zitandukanye, Instagram NLG 123, ashobora kunyandikira DM, ngira ngo aho ashobora kumvugisha nkamubwira uko yakibona. Gusa bigenze neza mu mpera z'uku kwezi gishobora kuba cyageze mu library atandukanye, mu masomero atandukanye. Instagram ngo yitwa NLG 123. Kavuye ndi kubona Jean Damusanze abaganwa ka NLG kaje gate. NLG ni inkomatane y'amazina y'umuryango wanjye. Novuga ni amazina yanjye, aya madamu n'ay'abana yose nyashyize hamwe avamo NLG. Ongera usubiremo nimero baguhamagaraho nanone. 0782 661 7 7 40. Ushobora no kunyandikira kuri WhatsApp.
Iyi ni igitabo rero twaganiragaho cya Jean d'Amour Nsanzabaganwa yakise ntiryari iherezo, amasomo twigiye mu bihe bigoye twaciyemo. Ushobora kukibona mu gifaransa, mu cyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Wakoze cyane rero kubana natwe mu kiganiro cyawe. murakoze nanjye kunyakira muri studio za radio. Murakoze cyane. Hanyuma rero dusoza amahumbezi tugiye kujya mu gice cya nyuma